Tunaibara cyose kazubakira hari. Amara zire ngwa nyo kwishya. Kugeza ubu ngubu tubonye video y'urugamba kuntu rumeze hano muri FRDC. Umuvugizi w'ingabo za FRDC avuyeyo aravuga ati yewe ndashaka gukomeza abaturage bacu barimo baragenda bahunga bava mu bice bimwe bajya mu bindi, ndashaka kugira ngo mbabwire nti ntimucike intege kuba mushashi yatakaye mu maboko y'ingabo za M23, nimutekereze yuko ubuzima buhagaze cyangwa birangiriye aho. Mwebwe icyo tubasaba gusa ni ukuduha icyizere byanze bikunze. Ndagusuhuje nanone ngo uhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Very Frank, nk'uko bisanzwe hikaze kuri mwese aba tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwahageze mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tubakube iki kintu cyitwa amakuru. Niba muri tayari ngaho ne mudusharingira aya makuru agere ku bantu benshi, noneho bajye barusta ukuza twibanire kuri aya makuru. Murabizi ko twebwe tutajya duca kure cyangwa ngo tujye kure cyane yo kubeshya, tuvuga amakuru kandi twizeye yuko aba rwose ari ntintamunoza, nta bintu by'ibinyoma cyangwa makabya nkuru abamo. Tuba tugomba kuba kubita icyitwa amakuru kayumva cyangwa se wakumva atakuryoheye ukikomereza. Reka twikomereze turebe uko bimeze hano muri RDC. Kugeza ubu ngubu tubonye video y'urugamba ukuntu rumeze hano muri FRDC. Umuvugizi w'ingabo za FRDC avuyeyo aravuga ati yewe ndashaka gukomeza abaturage bacu barimo baragenda bahunga bava mu bice bimwe bajya mu bindi, ndashaka kugira ngo mbabwire nti ntimucike intege kuba mushashi yatakaye mu maboko y'ingabo za M23, nimutekereze yuko ubuzima buhagaze cyangwa birangiriye aho. Mwebwe icyo tubasaba gusa ni ukuduha icyizere byanze bikunze. Ndababwiza ukuri yuko hano mushashi ariho hambere na nyuma babashije gufata nta handi hantu na hamwe bazongera gufata. Ibi byavugwaga n'umuvugizi w'ingabo za FRDC hano mu burasirazuba bwa Congo muri Kivu, niwe wabashije kubatangaza aya makuru ndetse nawe yemera rwose adaciye ku ruhande ati n'uduce twari tusigaye turi kuturwaniramo hano mu bice bya mushashi rwose badukimbagije baratwirukana bimwe bikomeye cyane. Nyuma yuko ingabo zacu zimwe zagiye zinahakomerekera ndetse n'iza M23 nazo zirakomereka nyinshi cyane, ariko nyuma yuko twabonaga abasirikare bacu bashobora gukomeza kuhatakariza ubuzima no kuhakomerekera, byabaye ngombwa yuko dusubira inyuma tukava muri uyu mujyi twamurika muri uyu mujyi mutoya twarwaniragamo. Nibwo yabwiraga abaturage ati nimwihangane nimugire ubwoba cyangwa ngo mucike kime yo kwizera ingabo zanyu, kuko turi hano kugira ngo tukomeze tubafashe tubabe hafi tunabarindira umutekano. Mwebwe nimugume hamwe mwizere igisirikare. Ibingibi mujyamo byo gukomeza mutanga amakuru ku ngabo za FRDC ugasanga rimwe na rimwe zirimo zirarwana kubera zikubura ko zirimo zirarwana ariko zagambaniwe. Ibyo bintu by'ubugambanyi mubishire ku ruhande, kuko ubifatiwemo wese arabizi ko agomba guhanwa bimwe bikomeye cyane. Nk'abamwe twagiye dufata barimo bagerageza kugenda batanga amakuru y'ingabo za FRDC aho ziba ziri ndetse ziri guhangana ku rugamba na M23. Rero kugeza ubu icyo tubasaba ni kimwe, aya namwe mu magambo yavuzwe n'uyu muvugizi w'ingabo zakoza FRDC hano mu burasirazuba ahari imirwano. Kugeza ubu ngubu nawe yemera ko
Mushashi rwose yose yamaze kufatwa n'ingabo za M23 ndetse akavuga yuko n'uduce tundi twari tuyegereye bari bakirimo batuvuyemo kugira ngo abasirikare babo bareke gukomeza kuraswa ndetse bahunga ati naha niho hanyuma n'ahambere bafashe nta handi hantu bashobora kongera kwibeshya binjira byanze bikunze niba mubihakana muraza kubibona vuba na bwangu mubone yuko ibyo twababwiye ko ari ukuri ntabwo nta handi hantu namwe bashobora kongera kuba bafata ayo n'amagambo y'uyu mugabo w'umuvugizi w'ingabo muri RDC reka dukomeze dukurikirana yandi makuru jyewe ndahari gatanu kuri gatanu gukomeza mba kubitaho ikintu cyitwa amakuru Il y a eu, entre autres conséquences, cas de morts d'hommes et coups et blessures aggravés parce qu'il y a des blessés qui sont jusqu'à aujourd'hui internés à l'hôpital Sebegan Lojo à Gaume. Voilà, Monsieur le Président, les faits pour lesquels nous avons entendu saisir vos questions. Busuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vide Franca nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane dukandire subscribe kuri Rwanda Paparazzi TV none ubundi tujyane muri aya makuru atari ivumbi tubagezaho umunsi ku wundi kandi nimubikora muraba mugize neza we w'umusangwa dusanzwe tubana mu makuru fatiye link ugerageze wishare inge ku nshuti n'abavandimwe n'ushaka wishire stati yawe wibuka na sharinge Facebook, Twitter ndetse na groupe zawe za WhatsApp ubarizwamo bikore vuba basi bikore vuba tujyane mu makuru none ahangaha atari hivumbi tubagezaho ye turihuse kandi ntabwo dushaka gutinda macross reka tugerageze twihute tujye mu makuru ko gutinda mu mujyi wa Sake ingabo za leta FRDC zimaze gukubita inshuro M23 baba maze kuwambura ingabo za M23 zari zatangiye kugera majanja ndetse uwavuga yuko zari zamaze no kuwinjiramo yaba atabeshye ni nyuma y'ibitero byari bikakaye cyane ndetse byarimo imbunda zitandukanye za M99 izi zose zari bari bazitabaje bazikuye mu bubiko bazizana kuzirwanisha hano muri Sake nyuma yuko bari bamaze kubona neza bavuye ku bintu babona ko kugaruza Sake gishobora kuba ari ikindi kibazo gikomeye kandi kitapfa kugerwaho n'ingabo zonyine n'ingabo zonyine za FRDC byabaye ngombwa ko bifashisha FDLR ndetse n'iyindi mitwe ya Nyatura na Mayimayi bose abemera gufasha ingabo za Congo bakoze ibishoboka byose baza kubafasha nyuma imirwano yarugiye iba myinshi cyane ahangaha muri uyu mujyi wa Sake niko bagiye kugera gutya umujyi utari na munini cyane ingabo za M23 nyuma yo kubakubita babonye ko bagiye kubamarira ku icumu bahita bava muri uyu mujyi basubira mu zindi nzira zindi zerekera mu bice bya za Masisi iyo bari baturutse kugeza ubu ngubu umujyi wa Sake urimo urakontororwa na FRDC nyuma yuko bari bamaze kwirukanka na M23 babirukanye muri kino gice ni ubwa mbere ingabo za leta zitangiye kugerageza kwisubiza bimwe mu bice byari byarafashwe na M23 bakarwana inkundura kugeza babonye ko bari bwirukane M23 bakabasha kuyitsimbura nibwo bwa mbere byari bibaye ariko ahandi hose haracyabananiye kuba bashobora kuhagaruza kuko ibice byose yaba muri Masisi ndetse no mu nkengero za Sake haracyariyo ibisasu bituragurika cyane ndetse bakoresheje imbunda nini za M99 izi ni imbunda bazanye vuba cyane twatangiye kuzibona mu minsi ibiri ishize ziri hano ku rugamba kandi zirimo zirarwanishwa n'ingabo za FARDC umuvugizi w'ingabo za FARDC avuyeyo abasha kuvuga ati ubu Sake turayifite mu ntoki zacu inyuma y'imirwano yari
yikakaye cyane ati twazanye imbunda ziremereye kandi zidasanzwe zidahusha niyo mpamvu rero ubona twagerageje gukubita M23 ikabasha kuva ahanga ubundi turaza kubakubita ntabwo bari abakudusobanukirwa neza bigize ntuza buri munsi birirwa bagenda bigamba ngo bakubise ingabo za leta ngo za FRDC ati erga harimo na propaganda nyinshi utashobora no kumenya n'inyungu babifitemo gukomeza babeshya abaturage nibwo yakomeje aravuga ati none se murabona muri sake hadatuje murabona abaturage se batari gukora ati murongera kuvuga yo none ko turi kubabeshya sake se ati murebe inyuma murebe imbere ati murabona hari ikibazo gihari ati rero nyuma y'uko twari tumaze kuba ku bitaro bagahita bagenda bahise bajya mu mukindi gice cyitwa Kibambari ati bagiye mu kindi gice cyitwa Kibambari ngo niho ubungubu bagiye kandi naho tugomba kuba basangayo tukabirukana ntabwo tuzatuma M23 ikomeza guhungabanya umutekano w'Uburasirazuba bwa Congo ntabwo tuzigera tubyemera uko byagenda kose tuzagerageza tubakurikirana aho bagiye hose tubakubitireyo ndetse kugeza igihe bazahita bavamo hano bagende ndetse yanakomoje no ku ngabo za East Africa ziri muri kino gihugu aho yavugiye ati ntabwo njyewe ndi kumenya neza n'impamvu izi ngabo za East Africa n'icyazizanye kuko wagira ngo baba bahagarikiye M23 gukomeza gufata ibice bimwe na bimwe bya hano muri Congo nyuma atari ko kandi kugeza ubu uribaza ikintu bakora hano ubona Moscow kikakuyobera byavuzwe n'umuvugizi w'ingabo hano mu majyaruguru ya Kivu niwe wabashije kuvayo atangaza avuga yuko atazi n'icyo ingabo za East Africa ziri gukora hanga mu yandi magambo abigaragambya badashaka izi ngabo urabona ko byanze bikunze iki gihe aba nabo baba babizi kandi babishyigikiye yuko abaturage bakomeza kwigaragambya niba umuvugizi w'ingabo za leta ashobora kuvayo akavuga ati ntabwo nzi icyo ingabo za East Africa zikoramo hano nimba yavuga ati nta kazi n'ubundi bahafite nibashaka babakimbagize cyangwa babakubite bavemo ahangaha kuko ntacyo bari kuhakora ngayo nguko kugeza ubu rero sake iri mu maboko y'ingabo za FRDC M23 bayikimbagije bimwe birenze ukwemera nyuma yo gukubitwa cyane n'abasirikare bayo benshi bakasiga ubuzima babonye bitaza kuvamo bahita mujyi bawurekura barigendera ariko kugeza ubu ntiturigere twumva icyo M23 itangaza koko niba sake bayivuyemo cyangwa bakaba batweretse umujyi wundi utari sake ntabwo baraba kuboneka ngo bagire icyo batangariza abanyamakuru reka tugerageze twihute tujye mu yandi makuru uwiteka akomeza guheza agire we tubana nawe umunsi ku munsi.